Reka ngusubize naguha ikaze. Uyu munsi tugiye kwiga uko umuntu ashobora guteka scrambled eggs cyangwa se amagi uteka ukabona asa nkaho ahiye agisa nkaho akiri mabisi, mbese abagifite za vitamine zose zishoboka, ariko nanone ntabwo aba ari mabisi nuko aba agaragaye gutya gusa. Rero mu byo turi bukenere mu gutegura aya magi, murabona ko dufite amagi 6, dufite amavuta, aya ni amavuta mberetse, iyi ni white pepper, ushobora no gukoresha black pepper nta kibazo, byaterwa n'ibyo ushaka, ugakoresha rero n'umunyu, nibyo byonyine turi bukenere. Hanyuma amagi rero ndayamenera muri iki gikoresho tugiye kuyakorogeramo kugira ngo tubone uko tuyatunganya. Ni ibintu byoroshye cyane kandi pe biba biryoshye kurusha nuko uzi umureti usanzwe uba umeze. Hanyuma ugashyiramo rero umunyu ndetse na ya white pepper, nabwo nta gushyiramo nyinshi. Hanyuma ukabikoroga neza ku buryo ugeraho nyine ukabona yuko amagi yawe yanoze mu buryo buhagije. Maze kubona ko amagi rero yanoze bihagije, turafata ipano dushyireho amavuta makeya. Turindire afate ubushyuhe buringaniye ku buryo nyine aba yahiye, tugata dusukaho ya magi twakoroze. Ntago urindira umwanya munini, kuko biba bitangiye gusa nkaho bigenda nyine ako munsi ubona gasa nkaho kagenda gashya. Ugenda ufata agakoresho ufite, yaba kamamiyo cyangwa se akandi akako kose waba ukoresha mu guteka amagi, ukagenda usa nkaho wegeze imbere hariya haba hahiye, noneho ano magi mabisi akaba ariyo asigara inyuma. Hari n'abahitamo kubivuruga ku buryo byicamo uduce twinshi, byose ni uburyo butandukanye, nabyo ushobora kubikora. Ubu ni bwo buryo ngiye kubereka. Ukagenda mbese ukurura uzana hariya hasa nkaho hakiri habisi, akaba ariho hasigara ku ipanu naho hagenda hashya gake gake. Scrambled eggs rero ziryoha cyane iyo utaretse ngo bishye bimere nyine nkaho ari nk'umureti cyangwa se ari ibintu. Mbese iyo uriye ano magi uba wumva adakakaye, uba wumva akiri fresh, ameze neza, aryoshye cyane. Kandi uteka ku muriro muke cyane nyine kugira ngo wirinde yuko yashya cyane, kandi tugamije yuko turi buyateke agashya ubona atahiye cyane. Mu by'ukuri iyo bigeze ahangaha ni nkaho aya magi aba yahiye. Ushobora kureba munsi, iyo urebye munsi ukabona nta bintu bimeze nyine nkaho ari amagi mabisi bikiri. Murabona ko munsi ho hasa nkaho hanahiye cyane, twarangayeho gatoya. Biba byiza iyo ubona hatahiye cyane, hanyuma ugahita uyarura. Urabona ko mu by'ukuri birahiye, ariko ntago byabaye nka kumwe umureti usanzwe uba umeze. Biba biryoshye cyane rero. Ushobora kubifata kuri breakfast, ushobora kubifata no ku bindi biryo bisanzwe bitewe n'ibyo ugiye guteka, bikakuryohera cyane. Scrambled eggs ni uku nguku bazitegura. Ushobora kuba washyiramo wenda n'ibindi birungo ushaka, ukaba washyiramo nka twa seleri cyangwa se ugashyiramo ibitunguru, usibye ko bidakunze kubaho. Akenshi umuntu ashobora gukoresha nk'ikirungo kimwe gusa nk'uko twakoreshemo white pepper. Ni uku nguku rero ushobora gutegura scrambled eggs ukaryoherwa cyane. Biba bisa neza, biba biryoshye. Kandi niba uwanga amagi mabisi, hari abantu badakunda umwuka w'amagi mabisi, ntugire ikibazo rwose. Ntago kuno bimeze uba wumva hakirimo ka kantu k'ububisi, biba byahiye nuko gusa biba utabihaye umwanya ngo bishye cyane. Ndabashimiye cyane, naho ubutaha. Mwari kumwe nanjye Udagora Vanessa Peace. Niba utarakanda subscribe ukandeho, ukande no kunzogera notification. Bye bye, naho ubutaha.